Haruna, uri umunyarwanda ukina umupira w'amaguru, nta introduction umuntu yakora ku izina Haruna Niyonzima mu mupira. Mbere na mbere umuntu yavuga ati bite ahangaha Bengazi umeze gute mbere na mbere? Bo kwanza ndashimira Imana urebye meze neza. Na hantu navuga ko ntago mabaye igihe kirekire, nta nubwo wenda ari gito burya meza 5 6 abari menshi. Ariko bitewe n'ibibazo biriho n'ibyabaye hano kuba twebwe bitaratugezeho ntabwo ari uko wenda tu ari abantu bahambaye cyane, ahubwo niyo mpamvu ntangiye nshimira Imana mvuga ko ibintu ari amahoro. Situasiyo y'ibyabaye hano biteye gutyo? Bon, ni situasiyo itoroshe kuko abantu 1,000,000 gupfa. Navuga ko cyari ibintu byoroshye cyane ko nayo mpamvu nkeka ko ni match itabaye nkuko abantu babitekerezaga. Ariko n'ubundi bari mipango y'Imana. Bite wowe hano ukina muri ekipe, iki kibuga n'ikisanzwe ukinira, umupira hano bimeze gute? Mbonkina hano na match nyinshi tuzikinira hano, sibye ko n'ubundi nabo bagira ama ekipe aba mu ntara. Turavoyaja tugenda mu ntara zitandukanye. Ariko iki kibuga kabisa mubona duhagazeho akenshi match nyinshi nizo duhakire nicyo dukoresha. Ikipe igomba gura na Rayon Sports ya Bengazi Ahla. Ni ikipe imeze gute? Mbo ni ekipe nziza. Mbo buri ekipe iyo yaje muri ekipe eshatu za mbere ntabwo ari ibintu byo kugusuzugura. Ariko icyo navuga ni ekipe nayo irakinika, ntabwo ari ekipe navuga ko ari nziza cyane kurusha Rayon Sports. Ariko ni ekipe mbo ntabwo na ndi mana ngo mvuge ngo match ari kuzagenda gute hano, ariko nkiyurebye muri rusange statistic ni ekipe nkurikije na Rayon Sports amateka yayo n'uburyo Rayon Sports ari ekipe nkuru. Match yari kuzaba ibyari kuba 50-50. Hanyuma kuba bishoboka ko match zose zizabera i Kigali ni avantage kuri Rayon Sports? Ku bwanjye ndumva ari avantage kuri Rayon Sports, ni nayo mpamvu nibyo twaganiraga na Perezida. Mbo ntago wenda abantu bakwishimira ko ekipe yatakaje amatike y'ubusa no kuba baragize hano ibintu byinshi cyane, amahoteli n'iki. Ariko ku bwanjye ku rundi ruhande nk'umukinnyi w'umupira ngiye ku bwanjye ndumva ari avantage. Ndumva ari avantage ikomeye cyane. Ariko haro waramaze n'iminsi uri mu Rwanda mu karuhuko, sezonye ntiranatangira ahangaha, Rayon Sports arayibonye kenshi iri gukina. Ufitemo n'inshuti nyinshi muri Rayon Sports, urareba ko kuvuga uti Ahly Bengazi uko nyizi amahirwe arari cyangwa ifite akazi gakomereye? Ya muri football buriya igihe cyose akazi kaba gahari. Ariko iyo ufashe Rayon Sports ugafata amateka Rayon Sports ugafata n'uburyo ekipe nayibonye mu minsi ishize, ntabwo ndi wijajinge cyane. Ariko nka match nkeya nagiye nyibonamo, ubona ko match ku mpande zombi yari ikomeye, ariko bitavuga ko Rayon Sports yaba underdog. Perezida w'ikipe ya Rayon Sports muri ku kibuga ku myitozo ya mbere y'ikipe yanyu ya Rayon Sports ahangaha muri Libya. Mbere na mbere, nyuma y'urugendo, nyuma y'ibyinshi byaciyemo ku manywa n'igicamunsi, mwabwira abanyarwanda ko ikipe ya Rayon Sports imeze gutanga? Ikipe ya Rayon Sports imeze neza nk'uko nagiye mbitangaza. Twageze hano amahoro twese, yaba abakinnyi, yaba staff, yaba abandi bose twazanye. Twagize rero bagize umwanya wo kuruhuka, ubu rero tukaba twari tuje muri entrainement, bakaba barimo bakora imyitozo. Gusa icyo natangaza ni uko ikindi ni uko match bigenda bigaragara ko itazaba ku wa gatanu nk'uko byari biteganijwe. Kubera iki? Kubera ko na twagiye tubisobanura, ndetse nuko bigaragara hari ibibazo igihugu cya Libya cyagize kinyuzuye yishe abantu benshi, kikaba kiri rero mu cyunamo niko nabyita, bunamira abo bantu bakina bashakisha barimo arakora ibishoboka byose. Rero federation ya hano ndetse na ekipe twaraganiriye uyu munsi kuva twahagera, twumvikana ko match itakinwa ko
ibibazo barimo turabyumva nk'abantu turabyumva nk'abanyarwanda nk'igihugu cy'Afrika cy'inshuti ndetse tubyumva nk'aba sportif dufata icyemezo ko match zombi zazabera mu Rwanda hanyuma basigara ko CAF yo yabiha umugisha yishinzwe ama competition batwandikiye rero mu kanya twabonye email batubaza ko twebwe nka Rayon Sport tubyandika tubyemeza ko twumvikanye na bagenzi bacu twabandikiye icyo gihe bana proposaga ko twumvikana matariki zo match zazabera twabasabye rero ko match ya mbere ni ukuvuga igomba kwakirwa na Al Hilal ariyo yiyi ngiyi izasubikwa yakinwa itariki 30 z'ukwa 9 i Kigali kuri Pele Stadium hanyuma match yacu ubwo tuzakira ariyo match retour ikazakinwa itariki 7 z'ukwezi kwa 10 ibyo nibyo twoherereje CAF dutegereje ko idusubiza hanyuma icyemezo kikaba ntakuka numva ari cyo nababwira ariko ibyo ntago byatuza rero kuba dukora imyitozo nk'aba nka equipe ari impamvu mwibona hano hari amakuru avuga ko ino kipe yifuza ko umukino wo mu Rwanda ushobora kuba abafana badahari ku ruhande rumwe Rayon Sports ni ikipe y'abafana ntabwo twajya kwibasobanura murabizi kuturusha hari n'abaherekeje bari aha ngaha bavuga bati byaba ari ukwambura uburenganzira abanyarwanda bakunda Rayon Sports kuba bari ikipe ya bikino icyo cyo perezida mwagitangayo ibyo bisobanura ibyo twabiganiriyeho tubasaba ko mu mikoranire nuko twagiye tuganira tukagerageza gushakira ibisubizo ku bibazo bigenda bivuka kwicyo ngicyo tubasaba ko match yabo bazareka abantu bakinjira kubera iki icyambere nkuko bivuze Rayon Sports ni ikipe y'abafana icya kabiri icyo gihe natwe nka Rayon Sports n'abadukunda turifuza kwifatanya nabo kubereka urukundo bitari ikipe gusa n'abafana bose n'abakunda siporo bose n'igihugu cyacu igihe twazaba dufata umunota wo kwibuka abanyaribia abavandimwe yatakarije ubuzima tukaba turi kumwe n'abanyarwanda bakunda Rayon Sports bakunda siporo tukabereka urwo rukundo ariko noneho bakagira n'uburenganzira bwabo nk'uko ari ubivuze bwo kureba umukino wa ekipe yabo tubabwira ko bitakwakirwa neza kumva hari umukino wa ekipe ya Rayon Sports uri muba na ekipe yagize ibibazo twajyanye mu rugendo rwo kwifatanya umukino ukaba waba abantu bahejwe icyo gihe rero batubwiye ko abo twakoranye inama bagiye kubiganira na perezida wa ekipe twejeje mu gitondo tuzongera tugahura icyo tukagikora mu nzira ariko twavuze ko batubwiye ko kitutabura igisubizo hanyuma bisa nkaho ari ukwemera ikipe ya Al Hilal mu byo yasabaga kuko yagombaga gukina hari abibaza bati depense Rayon Sports yari yakoresheje izahanga ikagenda idakinnye hari uburyo mwumvikanye n'iyi ekipe yazazi basubiza utubwire no gusubira I Kigali ko byari biteganyijwe kuwa gatandatu niba hari cyahindutse wenda mwabyigize imbere cyamuguma ntacyo tuzabasaba ngo batwishyurire kuko hari ibyo twatanze n'ubundi twari kubitanga kandi kindi niba abantu bari mu byago ntabwo wabasonga cyane cyane ko igihe tuzatahira cyari giteganyijwe n'ubundi niyo match za kuba ntacyo rero bazatanga nta n'icyo twifuje kubasaba twe tuzakoresha ubushobozi twari dufite kugeza ku munsi tuzasubirayo hanyuma icyo kuba twatahayenda mbere uyu munsi ni kuwa gatatu ejo ni kuwa kane urumva turacyategereje icyemezo ntakuka cya CAF gishobora kuza ijoro cyangwa kikaza ejo kiramutse kije ejo ubwo ibisigaye ni ukureba ibyerekeranye n'indege ese ko twaje turi abantu 40 n'ababiringira ngo cyangwa batatu haziyongeraho n'abandi bakinnyi bacu bazava muri Cameroon
ese byakoroha ko amatike kwa gatanu byashoboka tugataha bitoroshye twakomeza kubahiriza reservation twakoze zizatujyana kwa gatandatu ariko nitumara kubona icyemezo ntakuka cyakafu turagerageza turebe ibishoboka kuko natwe byadufasha gusubira imuhira hakiri kare ibyo bizaterwa rero nuko indege zihagaze imyanya ihagaze mu ndege ariko bishobotse tukagenda kare natwe byadushimisha abo bakinnyi bo muvuze Manu ndetse na Majariwa barahita bajya Kigali cyangwa bo baraza hano nabo ya barahita baza hano kuko niko reservation y'indege yari imeze bazakomeza bazatugeraho ejo mu gitondo ubwo tuzavana hano dutahana Kigali ariko president araba abashobora kwibaza bati Rayon Sports yaribonye amahirwe yo kuba yatera forfait kuko CAF yaravuze ko match irahangaha yo nta kintu yavuze mwe mugomba gukina umwanzuro wo kuvuga muti reka twemerere ari hirari kinira Kigali murawusobanura gute bigendanye n'abashobora kwibaza bati yari amahirwe yo gutera forfait nagira ngo maze nsobanure ko umupira ubaho kuko turi abantu ntabwo abantu bari mu kibazo kigaragara nk'iki ngiki bagize ibyago bapfushije abantu bagusabye ko umukino wakwimurwa ari abavandimwe ari abanyafurika ari abasportifu nkawe icyo kintu wakibima waba utari umuntu cyangwa se waba utekereza insinzi mu kibuga umupira ukibagiza ubuzima bw'abantu barenga 5,000 babuze ubuzima tugomba rero mbere y'ibyo byose nk'umuryango wa Rayon Sports tugomba kuba abantu cyo ni kimwe tugomba kuba abasportif cyo ni ikindi tugomba kumenya ko ibyago byabaye ku bantu natwe hari igihe byadushyikiye cyangwa se bishobora kudushyikira iyi situation rero barimo umuntu wese yayijyamo twebwe rero twasanze tutashyira imbere gukina ngo tubafatirane ibyago barimo tube twashaka gutera mpaga ibyo ntago byaba ari ubumuntu ntago bya ntago ibyo utakwifuza ko wakorerwa ntiwabukorera undi so twe turiteguye rero tuzitegura nabo igihe nikigera dukine match nkuko CAF izaba yabigeni Perezida intego ni amatsinda icyo Rayon Sports yifuza kuba yakongera kwandika amateka igasubira mu mikino makipe 16 meza mu makipe yatwaye igikombe iwayo ese umuntu yakwibaza hari intego idasanzwe mwaba mwarahaye cyamwemereye abakinnyi babo mu buryo bwo kuba motivating twarabitekereje yenda twari kwibagezaho mu manama twari gukorana iyi match itaza gusubikwa ariko ndisubira Kigali ari cyo twatekereje kuko ibisanzwe duhora tunabikora ku motive abakinnyi ku motive aba staff ku motive nabandi bose bagira uruhare mu ntsinzi dusanzwe tubikora rero turifuza ko hari ikintu gifatika kigaragara tuzaha ekipe yacu abakinnyi abatoza na staff mu gihe tuzaba dukuye mu ekipe tugiye mu matsinda kirahari kandi kizaba gishimishije ni message mwaha abanyarwanda bakunzi ba Rayon Sports by'umwihariko abanyarwanda n'abakunzi ba Rayon Sports by'umwihariko ni uko babwira ngo bihangane bari bategereje ko ekipe yabo izakina umukino ariko nkuko abanyarwanda dukunda abavandimwe bacu abanyafurika ni ibyago bagize uwo mukino ntabwo wabaye babyihanganire ariko umukino uzabera I Kigali ibyo ni ibisanzwe bumve ko abantu bari mu bibazo ntibababazwe n'uko umukino utabaye imikino yombi izaba kandi izabera I Kigali ibyo ndumva ni n'amahirwe kuri twebwe kuba iyo mikino yombi izabera iwacu ninda avantage twaba tubonye nkaba rero mbasaba ko bakomeza kuba ikipe inyuma ikipe yabo bakomeza kuyishyigikira kandi bakomeza no kwifatanya n'abavandimwe bacu abanyaribia na ikipe yacu kuko mwumvise ko harimo n'abasportif abakinnyi b'umupira babuze ubuzima muri kiriya kibazo cya cy'imyuzure so bakomeze rero bashyigikira ikipe yabo kandi ku mutima babe hamwe n'abavandimwe bacu b'abanyaribia Kose Marakoze
Perezida reka mikoro reka nyibakureho. Akavidewo gato naza kuzadushyira mu mutima.